Oya ndi makuru rero reka tujye igicumbi abatarahawe rero ngo ibyangombwa by'igurane baravuga yuko bikomeje kubatera ikibazo mu mibereho yawe ya buri munsi. Turifuza ingurane. Nibaduhe ingurane. Nibishamba barari gubinje ngo ni rya leta nibaduhe amafaranga. Turi mu karere ka Gicumbi ni mu majyaruguru y'u Rwanda mu murenge wa Rubaya hari abaturage bamaze imyaka isaga 20 bagaragariza akarere ko bakeneye ibyangombwa by'ubutaka. Ni nyuma yuko aho bari batuye hashyizwe inyubako kugeza amagingo ayangaya y'ikigo nderabuzima cya Rubaya. Bimurwa babwirwaga ko bagiye guhabwa ubutaka handi bahabwa ishyamba ariko amazu yabo bari batuye muri icyo gihe ngo barayabishyuye. Tumara gukorana amasezerano n'akarere ka Bungwe bahise bahuza uturere tujya mu karere ka Gicumbi. Ubwo rero mu byo bari batubariye ku mafaranga y'agaciro k'amazu yari yubatswemo aho twarishyuwe nta kibazo na kindi twishyuza kuri icyo kijyanye n'amafaranga. Noneho ku bijyanye n'inguranwa y'ubutaka tweretswe ku gipande cy'ishyamba riri mu kagari ka Bugere ka Nyamiyaga. Gusa ikibazo kirimo twibaza nuko tutarahabwa impapuro z'ubutaka. Uwo tubwiye gitifuje turamubwira ibibazo akishyira agati mu ginyo nta muntu utubwira tukategereza reka nta muntu gitifu wari wagera mu Rubaya utabizi no ku karere barabizi baraterutse n'imodoka imodoka iraza igera hano bajya kutupimira ubu butaka bwacu hari haruguru baradupimira ubwo twarategereje baravuga ati itegeko ntabwo ryari ryasohoka ryo kugira ngo buri muntu bamuhe igipapuro. Kongiye tubajije baravuga ati babyemeye buri muntu bazamuha igipapuro. Turategereza na n'ubu barategereje abaturage ko bahabwa ibyangombwa by'ubutaka ngo amaso yaheze mu kirere. Abaturage bagaragaza ko bibagiraho ingaruka zitandukanye ngo ishyamba babahaye ntago barisarura nk'uko bikwiye bityo bakifuza ko bahabwa byibuza ibyangombwa by'ubutaka bakamenya ko ubwo butaka ari ubwabo. Urabona ko twagize igihombo gikabije kandi twari dufite ubutaka budutunze kandi nari mfite ubutaka bunini buntunze ariho nshingiye muri make ubu ngubu nabaye umukene kubera kubura ubutaka bwo guhinga. Ubwo nta kundi byagendaga twashakaga amajyambere nyine y'ibitaro nuko bataduhaye n'ibyo bipapuro nibura ngo ninsiga umwana ngo azamenye ati hariya ni hawacu. Ngiye gusariza ahangaha nagombye kuba mbona amafaranga ngiye muri sako bakanguriza uburyo nabona nanjye icyanunga none se bari kunyima iyo ngurane umwana wanjye ntuzayibona se turahangarise ngo nsigaye nk'imyaka nk'itatu umuntu yipfire nindi uzabiburana ubwo se ndemwe kugira ngo mbijye nkihari ngo umwana niba uzabijya. Umuyobozi w'umusigire w'akarere ka Gicumbi Uwera Prophète aradusobanurira iby'iki kibazo cy'abaturage bo mu murenge wa Rubaya kuri Centre de Sante. Nyakubahwa iki kibazo mwari mukizi kugira ngo mu by'ukuri mubyiteho mu kiduhe w'umurongo. Ni ikibazo cy'abaturage baguraniwe ubutaka bwa leta ahubatswe Centre de Sante ya Rubaya aho rero baguraniwe ndetse n'inama njyanama y'icyo gihe yabifasheho umwanzuro w'uko ubwo butaka bashobora kubuhabwa ariko mu gihe twari tugiye gushyira mu bikorwa uyu mwanzuro hari hasohotse itegeko y'uko ubutaka bwose ari ubwa minisiteri y'ibidukikije tuzitirwa n'icyo ngicyo ariko gahunda ihari ni uko ibyagiye bifatwaho imyanzuro byose mbere y'uko itegeko risohoka dufite uburenganzira bwo kubigaragariza minisiteri y'ibidukikije noneho ikabitangaho umurongo bashobora kuzohereza abatekinisiye baza kuri tere kugira ngo barebe uko byagenze ariko naho ngaho tugeze dukemura icyo kibazo cy'abo baturage. Arakoze cyane umuyobozi w'umusigire w'akarere ka Gicumbi ariko twavuga ko kugeza amagingo aya ngaya ni imiryango yari 18 ariko asigaye imiryango 15 irimo gusaba ko mu by'ukuri yahabwa ibyangombwa by'ubutaka ahantu bahawe ubutaka kugira ngo ubutaka bwitwe ubwabo. Reka Lexite Kabiruka, iyi ni televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Gicumbi.